ngo hari umuntu umbise ngo wapfuye nyamara iyo mbyumva ngo yaba yishwe n'umugore we ngo bapfuye 2020 ngo barazamutse umugore aramubwira ngo 2020 ufite umugabo aramubwira ati buzamutse ndagusanga mu rugo umugore yari arimo gutegura imbuto z'umwana mu cyumba ni cyumba arangije ngo nimba yamukubise urushyi niko amakuru nge nayumvishije sinari imari nta n'uwari uri muri icyo cyumba wenda cya cyuma yahise agira gutya ahita kimutera amakuru y'urupfu rwa Tuyizere Fidel bikekwa ko yishwe n'umugore wamuteye ibyuma bibiri mu mutima akaza kugwa mu maboko y'abaganga ngo rwamenyekanye mu gitondo cyo ku itariki ya mbere z'ukwa 2024 ngayo kino cyuma bazabagira Apolloni waruzwi nka Asia yakimuteye ku gicamunsi cyo ku itariki 31 z'ukwa mbere 2024 yabo uyu mugore ndetse na nyakwigendera ngo bari basanzwe bakora akazi kamwe ko gucuruza inyama mu ibagiro rya Nyabugogo abazwi nk'abanyama mu buryo bweruye abo mu muryango wa Asia baruciye bararumira birinda kugira icyo batangaza ku rupfu rw'umukwe wabo mu gihe abaturanyi babo bo bavuga ko uru rupfu rwabashenguye umutima ngo dore ko bari bamaze igihe gito babana aho nyakwigendera asize uruhinja rw'amezi atandatu mu gihe bazabagira Apolloni we yamaze gutabwa muri yombi n'ubusanzwe uyu muryango wari usanzwe ubana mu makimbirane ngariko intandaro zo kumucumita iki cyuma cyanamuviriyemo uru rupfu ngo bikaba byaturutse ku mafaranga 2020 y'u Rwanda aya makimbirane rero y'ubu ngubu ariho niko warumbajije kera nayo nabonaga ariko ubundi kibazo iyo cyabagaho abantu baricaraga bakakiganira ariko abubu barahubuka nimba nabo barariye ibiryo nk'inkoko za pondeze zihubuka zigakora umunsi umwe numbaze mbwira nawe umuntu uzi ko unutera icyuma mu mutima ari buhita apfa uzi ko n'umutera muri nyiramivumba ari buhita apfa kuki utabanza ntabwo abahubu bakontorora ntabwo babanza gukontorora ubwonko bwabo urabona kuvuga wenda ngo ni impanuka niki ikintu ukora cyose ubuzi ufite ubwenge kere kuri umusazi burya n'umusazi atinya nyina ufata umugabo mwabyaranye ugatera icyuma ni amakosa yakoze wenda n'ibyago yahubutse ariko sinzi ubwo amategeko nyine azagira icyo amugenera nimba ari ibyago byabayeho ariko kuva yazamuye akaboko agatera mu mutima sinzi mari y'ubutabera bafitanye amakimbirane noneho biza kurangira byaje kurangira nyine umugore ngo ateye icyuma umugabo akimukira nyine akimutera mu gatuza mu kaboko k'ibumoso umugabo yaje abaturanyi nyine baratabara barangije bahita bamujyana kwa muganga umugore yari yirutse nyine baje kumufatira arangiza byatubabaje cyane byaduteye agahinda ntabwo twumva yuko umugore yakwica umugabo usanga umugabo nyine bamuteye icyuma hano ari hanze mbajije umukozi arambwira ngo mabuja ajya kumureba mabuja baramuzana duhamagara ambulance kuri telefone baratubwira ngo dushyireho ibyenda ngo baraje bamusange nyine mu nzira bamujyane baramumanukana ariko ambulance yari itaraza noneho ambwira nyine bajyanye umurwayi kwa muganga umumama wamwishe nyine umugore w'umugabo nawe bahita bamujyana hari nka saa kumi n'igice cyangwa saa kumi n'imwe urupfu rwa Fidele rwatubabaje ko yari umugabo witonda w'inyangamugayo ariko ikintu navuga ku bashakanye ni uko guhora batongana buri gihe byacika cyangwa wajya ubona udashobokanye n'uwo mubana ugahitamo kwigendera amakuru y'uru rupfu yadutunguye kubera ko uwo mudamu yashatse vuba njye muzi ari umukobwa na basaza be ndabazi turaturanye ahangaha ariko ngo bajyaga bazamuka bavuye mu kazi bagenda baganira nk'abasheri n'abashusho ariko amakuru ko nayumvishe njyewe ngo bapfuye 2020 ngo barazamutse umugore aramubwira ngo 2020 ufite umugabo aramubwira ati buzamutse ndagusanga mu rugo ageze mu rugo ngo bagiye mu cyumba bagumamo haza umupangayi uje kureba inzu umukozi ngo yateguye ibiryo bose ntawariye amusanga umugore uwo mugabo yamusanze mu cyumba baricara baravuga uwo bajya umugabo aravuga ati reka njye kureba uwo muntu ushaka inzu nyimwereke nibwo yavuga ngo umukozi yumvishije avuga ngo nyingurire undi asohoka
afashe ku mutima none umugore yari arimo gutegura imbuto z'umwana mu cyumba ni cyumba arangije ngo nimba yamukubise urushyi ko makuru nge nayumvishije sinari imari nta n'uwari uri muri icyo cyumba wenda cya cyuma yahise agira gutya ahita kimutera amakuru y'urupfu rwanya kwigendera yaje gushimangirwa na Hategekimana Adolphe umukuru w'umudugudu w'umurinzi ashimangira ko uyu muryango koko ngo warubanye mu makimbirane ariko bakaba batarigeze babimenyesha inzego aya makuru twayamenye tutabajwe n'abaturage aho batubwiraga yuko hari umugore n'umugabo barwanye ariko umugabo akaba yatewe icyuma tujya tujyayo nk'ubuyobozi tugezeyo dusanga koko niko byagenze dusanga ngo bari bari mu cyumba barimo kuvugana baranyije bashwanira mu cyumba nubwo bahite bahise barwanira mu cyumba umugabo asohoka avirirana umugore nawe ahita yirukanka ahungana duhita tumufata tumujyana kuri polisi uko umugabo agiye kwa muganga arwaye ameze nabi cyane atavuga ariko umugore we twaje kumubaza atubwira yuko ngo bajyaga bakimbirana ariko ntibabimenyesha ubuyobozi dushishikariza n'abaturage kujya batanga amakuru hagira ikibazo kivuka kibaye yari bumvikane bukeya bakanyeze guza ubuyobozi kugira ngo bafashe ubwo twakoraga iyi nkuru mu gihe Asia yari yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano urwego rw'ubugenzacyaha ribu bari bagikomeje ibikorwa by'iperereza mu gihe ishavu n'agahinda byari byose ku miryango yombi BTN TV mu kagari ka Katabaro mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega ahazwi nko kwa Mutwe mu muhanda w'amabuye nibwo imodoka yari ipakiye gaze yo mu bwoko bwa fuso ifite ibirango bya RAB 46H yaje kugonga moto bamwe mu babonye impanuka bakaba bagize icyo badutangariza moto imodoka cyangwa gutanga igonga moto imodoka cyaje zararuguru gisubira inyuma motari rero abura uko abigenza inyuma hari izindi modoka ahita asimbuka bavaho njye uko mbyumvishe ngo yazamutse igeze ruguru nyine niba wenda agiye kwangaza afite nsibikanga isubira inyuma uyu nguyu nawe numvishe avuga ko nyine yahise ataruka imodoka yahise abona nyine igiye kubagera n'ubundi akahita umugenzi akavaho nawe akahita avaho nyine ikahita yikurubana gutya no ewa ni no manuka ubundi no kamyo yazamukaga yangaje vitesi ishobora kuba yanze kujyamo gihita gisubirana inyuma motari rero nawe abonye ukuntu bigenze yanga kugigirana moto adasimbuka arirukanga ikintu cyari kubaho ni kimwe iyo motari ajya kurwana na moto abapfuye iyo moto rero nayo ishwanyaguritse gutya iramiye n'abantu iki kimodoka cyari kwica abantu hepfanga n'Imana ihabaye none se ubimanuka imaze gutya ubundi wowe nanjye ntwaye imodoka navamo birenge ni ugutibika ni ukujya umuntu yitwarareka mu muhanda nk'ubu nkanjye ntwara akagare ibikamyo bihora bishaka bigenda bingera amajanja ewa nabishaka kundya isata burenge mbibona n'Imana ihaba cyane rwose ibikamyo bigendera n'abamotari nk'iyo umuntu agiye kudepasa tu ushobora gudepasa nabi ugasanga ikamyo irakwitambitse ewa ukaba ibibazo rebye nyine nk'impanuka yabaye iyi modoka yanze kwakira vitensi imodoka isubira inyuma bigonze umumotari nyine tu motari arayisimbuka ariruka buriya ni nk'ikibazo cya konteri y'imodoka nk'ikibazo cy'imodoka tu bakomeza bagaragaza yuko yaba umumotari wari utwaye iyi moto ndetse n'uwo yari ahetse umugenzi ngo ari abarame ahubwo uyu nguyu nta nubwo azapfa vuba uyu ntabwo azapfa vuba uyu ni umurame kabisa umuntu utatwaye n'imodoka ngo abe yapfa ebana cyane ntanagire n'igisebe akomerekaho nta kintu azaba ewa niba umuntu akoze impanuka akarokoka nk'ino mpanuka ewa azabaho igihe cyose ni abanyamugisha umwe mu bari bari muri iyi modoka nawe yadusobanuriye icyaba cyateye iyi mpanuka imodoka twari turi kuzamuka tugezemo hagati ashanja vitesi yanga kuyifatiranya gusubira inyuma igonga moto ariko kubw'amahirwe twese nta wagize icyo yabaye uretse moto yadukorera kampani ya esipe gazi tuvirwa magana kuri depo twarangiza tukazidelivaringa ku masitasiyo ya esipe aho ariho hose mu gihugu amazina y'umushoferi ntabwo nyazi kubera ko
SP igira imodoka nyinshi. Uyu munsi imodoka yajyanye nayo si ejo ugenda nayo. Ntabwo namenya ngo umushoferi yitwa nde. Nasohotse njya kureba ibibaye, njya no gufata ibuye ngo nyitege idakomeza gusubira inyuma ikagira ibindi bintu yangiza. Ndangije ngiye kureba nsanga ntaho urimo. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru, umushoferi wari utwaye imodoka akaba yari yamaze kuba yakwirukanka, ndetse polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda nabo bakaba bari bagikomeje gukora iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye iyi mpanuka. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge.